Rero duhabwa umugisha usoza kino gitambo nubwo umushumba wacu yatwigishije ariko ntiyabura n'ubundi ubutumwa yakongera kuduha mbere y'uko aduha umugisha nyiricyubahiro rero Karidinali mutwemereye mwatugezaho ubutumwa bujyanye n'uyu munsi murakoze mwarangiza mukaduha umugisha usoza kino gitambo murakoze Padiri Damiane ushinzwe akarere k'icyororabushyo ka Rulindo habyaye akarere k'icyororabushyo ka Rwankuba Padiri mukuru wa sasaridoti biyeguriye Imana bana mwahawe isakaramentu ryo gukomezwa n'ababyeyi mwabaherekeje bakirisitu mwese Kirisitu Yesu akuzwe mbanje kubifuriza umunsi mukuru mwiza umubyeyi Bikira Mariya umunsi mukuru wa Asomusiyo n'umunsi mukuru ukomeye umubyeyi Bikira Mariya tugira mu Kiliziya umunsi mukuru mwiza w'umubyeyi Bikira Mariya kuri uyu munsi twifatanyije na Kiliziya yose ku isi abakristu hirya no hino abakristu gatolika hirya no hino ku isi na nyir'ubutungane papa Francisco barimo barizihiza uyu munsi turifatanyije uburyo bw'umwihariko hano mu rwanda bifatanyije n'abavandimwe bacu bateraniye i Kibeho ku ngoro ya Bikira Mariya aho Bikira Mariya ya bonekeye agaha umugisha u Rwanda n'isi n'ubutumwa bashoboye guteranirayo bose turifatanyije ngo twizize uyu munsi mukuru umubyeyi Bikira Mariya aha ngaha tukaba twanashimira leta yacu kuko ari umunsi yagize umunsi wakonje yahaye abanyarwanda bose ikiruhuko kubera uyu munsi mukuru ukomeye umubyeyi Bikira Mariya rero bitwereka rero bikaba bitwereka uko tugomba kwiyaragiza wizihiza umunsi umubyeyi Bikira Mariya ubutumwa bwa Kibeho tugenda tugarukaho kenshi Bikira Mariya yaratubwiye ngo tujye tumwiyambaza adusaba kwicuza tukagarukira Imana kugira ngo dushobore gusenga nta buryarya duseruka imbere y'Imana dufite umutima ukeye niba mugenzi wawe ari cyo mwapfuye mu rugo uwo mwashakanye bana niba mwarakaje ababyeyi niba mwababaje abana abaturanyi niba hari icyo mupfa mu mwigorore usabane imbabazi mubabarirane icyo gihe muzajya muhinguka imbere y'umubyeyi Bikira Mariya n'umwana we Yesu Kristu musenga nta buryarya igihe tuba dusenga nta buryarya iyo ka kantu k'inabi kakijima kari ku mutima uri mugenzi wawe kataragira umucyo utarabigorora ubusenga wijimye ukuntu ibyo rero umubyeyi Bikira Mariya yagiye atuburira kwicuza no gusenga nta buryarya kandi adusaba kwizihiza iminsi ye mikuru izihiza iminsi ya Bikira Mariya mikuru ariyo mpamvu twishimira ko kuri uyu munsi dushobora kwizihiza uburyo bwiza nk'ubu ngubu mbashimira rero nuko mwateguye uyu munsi n'aha hantu heza hakaba twanabihuje n'aba bana bacu bahawe isakaramentu ryo gukomezwa tukabatura umubyeyi Bikira Mariya
kugira ngo Roho Mutagatifu bahawe akomeze kubaherekeza no kubakomeza mu kwemera kwabo. Nashimira cyane ababyeyi n'ababyeyi b'abatisimu bakomeje kurera aba bana byasezerano mwagiranye n'Imana na Kiliziya. Bano bana babatizwa kugira ngo mu babere urugero ryatara bahawe ry'ukwemera bazasanganire Nyagasani icyaka kubw'ugukomezwa Roho Mutagatifu muhawe yongera amavuta muri ryatara ry'ukwemera kugira ngo mukomeze ukwemera kwanyu nikuzazime muri abana b'urumuri. Wa mwambaro wera de mwahawe kugira ngo muzawuhingukane imbere ya Nyagasani nta kizinga. Ababyeyi ndabashimira ko mwakomeje kubaherekeza no kubarera muka kuko igihe kigenda gihita cyangwa nk'uko mwitegurira gukomezwa bagahabwa isakaramentu rya penitensi bibafasha gusukura wa mwenda wera de bivuga wa mutima ukomeza guhora ukeye wera de uhesha Imana ikuzo kandi wizera Imana. Ndabashimira rero kandi babyeyi barezi mukomeze guherekeza urubyiruko rwacu. Mwabonye Padiri mushya Padiri Filipo usimbuye Padiri Tadeyo wari umaze imyaka ibiri hano tukaba twaramuhaye ubutumwa muri Sainte Famille. Ukaba rero nawe abuhawe uyu mwaka aracyari umupadiri mushya ni umusore n'urubyiruko muzamwibonamo mukomeze mujye mbere mukure mu kwemera. Nanabashimira ko hano mutegura urubyiruko imikino iri mu bintu byiza bifasha urubyiruko kwidagadura bakidagadura mu bintu bibubaka impano zabo zigakura aho kugira ngo bajye kwishimisha mu bintu bibangiza inzoga ibiyobyabwenge cyangwa kwiyandarika mu ngeso mbi. Imikino ni ikintu gifasha urubyiruko gukura neza gukina neza na bagenzi bawe na bashiki banyu na basaza banyu mu kwidagadura nta kibangiriza ubuzima. Aba rero mbashimira nongira ngo rero mbasabe urubyiruko mwakomeje. Iyo umuntu amaze gukomezwa aba ateye intambwe mu Kiliziya ashobora kubera Kristu umuhamya ashobora kubera Kristu mubera umugabo kuba yatangwaho nk'umugabo mu Kiliziya. Nkaba rero ngira ngo basabe kimwe mu bintu muri iki gihe tubona cyadohotse n'imiryango ya Kiliziya Gatolika. Imiryango ya Kiliziya Gatolika yagenewe urubyiruko irarufasha muri iki cyiciro muba mugezemo icyiciro cy'amaraso ashyushye icyiciro cy'imbaraga icyiciro muba mukeneye kuyoborwa mukagira umurongo w'ubuzima za mbaraga bwa bwenge bwa bwitange bikerekezwa mu murongo n'ibikorwa bibubaka bibagirira akamaro mu buzima bwanyu. Imiryango ya Kiliziya Gatolika rero nicyo ikora. Imiryango ya Basaveri, imiryango ya Jeke mu mashuri, imiryango y'inkoramutima z'Ukarisitiya, amakorali. Nagira ngo nshimire cyane korali yaturirimbiye kwadufashije gusenga.
Imana abato bema yarabahaye ijwi ryiza ritarasarara kuririmbira Imana no gusingiza Imana nabyo biri mu bintu bifasha abato urubyiruko kubyiruka neza no gukora mu kwemera n'indi miryango imiryango ya joke rwa rubyiruko rurangije amashuri rutangiye gukora kwishyira hamwe joke ni umuryango w'urubyiruko rutangiye imirimo rukeneye kwiteza imbere dufite ikibazo gikomeye cy'iterambere imbaraga z'urubyiruko rwacu kuzishyira hamwe mu bikorwa by'iterambere bigatuma n'iyo natwe dushaka kubafasha tugasanga mushyize hamwe musengana mwidagadura hamwe mukora ibikorwa by'urukundo icyo gihe noneho n'ibikorwa byo kwiteza imbere hari imiryango rwose ngira ngo yivugurure imiryango nka joke yari igenewe guteza imbere urubyiruko mu mirimo ndetse kiliziya ikagendana n'imitungo usanga abakuze bagiye bayigira ingwate abato ugasanga ntibakimenya na joke icyo ari cyo abato ugasanga barishakisha icyo bakora n'aho bahera kandi hari imirongo yabugenewe kugira ngo rero nsabe ba sasaridoti bafatanyabikorwa biyeguriyemo dufatanyije mu butumwa gufasha urubyiruko rwacu kwiteza imbere binyuze muri iyo miryango kugira ngo bakure neza bashobora kuvamo abagabo n'abagore b'ingirakamaro b'ejo urubyiruko rero mumaze gukomezwa mujye mu miryango ya Kiliziya Gatolika basaveri barejiyo ba karisimatike poeri kantoresi abana bato b'abaririmbyi jeke muvuma d'akisiyo katolike y'abanyeshuri abanyamutima abasaveri mwese mu uru rubyiruko rugire umuryango wa kisiyo gatolika rubarizwamo nyuma yo gukomezwa mugire imiryango mujyamo y'urubyiruko uyu mwaka urabizi twatangiye urugendo rwa yubire yubire y'urubyiruko tuzayizihiza hano muri diyosezi ya Ruhengeri akarere ka Musanze ku cyumweru kindi kuri 25 nyuma ya forumu izahabera ihuriro ry'urubyiruko ku cyumweru tuzasoza twizihiza na yubire y'urubyiruko kandi turasaba yuko urubyiruko ruzaseruka mu miryango ya Kiliziya Gatolika abasaveri abarejiyo nkoramutima z'ukarisitiya jeke abasukute abarejiyo abakarizimatike bose mwese muzaseruke urubyiruko muri iyo miryango kuko urubyiruko rudafite umuryango wa Kiliziya Gatolika rubarizwamo ruratakara ntaho babarizwa nakishimiye kubona abasukute bakinnye n'abasaveri bagatahana igikombe abarejiyo bakinnye n'inkoramutima z'ukarisitiya joke yakinnye n'abasaveri n'abakarizimatike kugira ngo duhe imbaraga ya miryango ya Kiliziya Gatolika yatureze turi bato kugira ngo ikomeze ifashe n'urubyiruko rwacu rurangazwa na byinshi babyeyi rero barezi dufatanye kugira ngo aba bana bacu bakure neza muri iki kigero baba bagezemo ikigero kigoye bashobore kwambuka bubaka ingo cyangwa bajya mu muhamagaro wo kwiyegurira Imana barayi abantu b'ingirakamaro naho ubundi iyo yangirikiye hagati ugasanga ba bakobwa bacu batwaye inda z'imburagihe
b'abahungu bacu bagiye mu biyobyabwenge mu nzoga n'ibitabi kugira ngo zongere kumugorora bikatugora ariko gukumira kuko urubyiruko ruba rufite umutima mwiza ruba rwifuza icyiza ariko iyo hari ibiruyobeje biragorana ndagira ngo rero mbashimire kandi nkomeze kubifuriza umunsi mwiza w'umubyeyi Bikira Mariya abakomejwe mwese mu miryango yanyu no mu miryango remezo nkabifuriza kugira umunsi mwiza w'uyu mugisha n'izi ngabire mutahanye murakoze